ndashaka kwereka abantu ubundi ukuntu isoko riba rihagaze. Urabona aha ngaha niko amafaranga nyine aba ari kugenda azamuka. Hano ni mu gihe cy'isaha, ariko ibyiza ni uko wenda nabereka uyu munsi nawutangiye bimeze bite, nari nashyizemo iki, byagenze bite. Uyu munsi nawutangiriye aha ngaha, turebe, nawutangiriye hariya kuri 59. Ejo nari na tradinze, urabona hari saa sita n'iminota 13. Guturuka saa sita n'iminota 13 ukaza, urabona ko hari ahantu nagiye manuka, hariya namanutse nkanga nari nahiye, ndongera ndamanuka nabi cyane, ndashya cyane, urabona ko nari nahiye, nageze muri 143. Ariko guturuka hariya urabona ko byatangiye kugenda bizamuka. None ubu ngeze hariya ku 100, ahantu byazamutse cyane ni hariya 164. Ariko ubu bitangiye kumanuka, nubwo nyine kiba ari igihombo, ariko nyine uremera tu bitcoins ntabwo zijya zizamuka cyangwa ngo zimanuke cyane ku buryo nyine wabigiraho ikibazo. Rero iyo mbabwiye ngo ibintu birashoboka, sinzi ikintu muba mutegereje, kandi mubona koko ko ibintu bikunda